ukora nawe ushobora kubutazi ko umuntu wa mbere ukurwanya kwanga utifuza iterambere ryawe ari umuntu muri kumwe uza amasukuri ni shot imba mfite y'abantu twirirwana bamvuga nabi abantu nahinduriye ubuzima bansebye nguri tugahura ngabwira ati yo bro bimeze bite se baguha kantu ko kunywa nyaseka kagira ngo sinyoke ubundi nje naje kumenya ko ibyisi tuba dupfa ari ubuzima mbayoka nuko nayomba uyu nawe nagaze